لا بوتاليك دو Hello, hello, what's up, my people? Today is this evening we are going to prepare our dinner. Let us go quickly and we prepare our this is our meat without bone. Kwa hivyo kuru tuza ajira wa siti genji Masalina Mama Kuri kumfotole Anu ubuku Kuriko ura yuchu wani huko alipatu iteka huko Nibikisha. Eh, c'est vrai. Eh. Ako menye bizi wa maganya. Aka kanne. Kandi wana kura. Yeye kuko wana kura. Niyate ni bizi ya pati. Nenge. Kwa mbe. Nirenge. Niyate ya pati sta.
We are going to wait until this sauce will be reduced. Imagina, tiramos do tomate. Deu certo.
bashyiremo rwose totomate kahoteli n'ibirungo byose totomate kwishyiza aha yasuse soro bamba bamba kudumba tumate na masara ariko kijya umwaka none ngo ifashe tushyiremo gutarikira mu maso tukira ndagutarikira do ako uri kujyana ha masahani sinaguhaye imwe ya ntajya yanduranya kabisa zimwe ubukwe bwanjye ibyo nzara kubera kujya njye kunda anahana ariko urabitekereje ngo byanjye twebwe twajyaga kubitekereza ukavuga uti baraguhonda inkonje mu mutwe ahantu ngo ibiryo byabo bakaba babikomeyeho gutya mwaba mwicaye ukabona ari kukurebura urujisho gutya ngo cyangwa ugafunga kamera we ntabwo ugomba kuburije abantu ibyo bageze hejuru y'umunwa wawe niba ibintu byose uri kuvuga biri kujyamo none se si wowe ufite urufunguzo Ni yakuze munsi cyaka hari yo gute n'ejo uzajya kuyishyushya Manuk, Manuk. Rufi, Rufi.